Made beats on the beat. Gukundana nawe bisa no kuba nijuru. Nubwo ryaba ritoya riratumye urange nawe. Imbuto z'ineza ziramera aho uri buri gihe niho nibanda. N'ibyishimo kukugira ibyo nkorera nibyo bizatuma ruramba. Every day is a benediction. Ubwiza bwawe buriyongera. Uhora uri mushya mu maso yanjye. Iyo ndebye kuteye mbona ko Imana inkunda. Ibihe byaraduhuje imitima iraruhuka. Iyo nkwegereye nzu kumera niyo mpamvu ituma mpora mbirota. Iyo turi kumwe gukomera igihe cyose nzahora nkurata. Every day is a benediction. Ubwiza bwawe buriyongera. Uhora uri mushya mu maso yanjye. Kanagaje ahangaha ubwoko bwawe tuje ahangaha mu gikorwa cyiza maze wahaye umugisha urakeza cyitwa ubukwe. Turagusabye ngo uyu munsi iyi gahunda uyivanyemo maze wigaragaze nk'Imana maze niza kugenda byose neza kuko uri Imana itishimi nawe ubitunganya. Turaza gushimira izina ryawe bana natwe muri iki gikorwa yaradutangiye. Dore Uwiteka awutari yahungabana ariko iyo uhageze byose bimererwa neza kandi bigenda kuri gahunda. Turagusabye kugira ngo ubukwe ubuhe umugisha nk'uko uhaye umugisha ubikana maze ukigaragaza wongere ubigaragaze muri uyu munsi. Turacyahamwe Imana kandi uri Imana ikora ntugeze usinzira maze Uwiteka noza kwigaragaza buri wese akabona imbaraga zawe. Turavanga dushimira izina ryawe natwe turakwiragije tutaravuga ubabaribonye wamenye dushaka ngaho ngwino wigaragaze. Icyo dushaka gusa ni ukuvuga biraba iyo utegetse birakomera. Turakwizeye kandi turakwiragije mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mara nk'umugishije tumusangire rwose nuko yego urakaze muragasanga Imana ishushu uri gitaramo kuko nzi ko
Tacho, uze kwa abantu konsanga no kipiri. Ibyo gusanga iyo byose kandi ukunda ibyo binanje nkunda. Uko nziko rusangiye byinshi. Urakoze dore rero twebwe mubashi. Akiriwa tutse makuza. Urakagira umusaruro. Murakoze cyane. Gatiri. Murakoze. Sinzi wenda niba hari wenda na ntasoma amatayi banyu nasoma harabi akibitse ubundi bwabi sinsoma aho soma ntibashe reka tuyikure ibintu Não sabe na rua, não sabe na rua. Agora, o que é que você está fazendo? Eu não sei se você está fazendo. Eu não sei se você está fazendo. Eka mbili wanji papi karande hai matra ryoshi ryoshi rikosu na yusuri yewe wale jitigu yewe nukoni chana bidi nukonuku mbimu vandime katira mbili wanji akimara kumengisa bukuru ili murugo mujukuri gumusaza senyana ndetse na gapira yambwiye ati isabukuru yakabiruka ni isabukuru yacu turayishimiye kabaye yambwiye ati iki kibindi mujukuri gende kugira ngo tuvugire ijambo kaba naje kwishimira uyu munsi mukuru kugira ngo isabukuru yakabiruka ikomeze neza kaba na mabandi data yantumye kugira ngo nanjye muri iki gitaramo mbataramire murakoze imana ibahumisha kagira ngo bashe iki cyane imana ibahumisha yo mu rugo rwa senyana yo habaye byiza tuba twabifatanyije yego rwose biragaragara rwose ko uyu munsi mukuru ko ibi birori twagize ko twabifatanyije urakagira mata Nabo kuyanywa bakagira inka n'Imana n'amafaranga. Urakoze cyane mu muryango. Aho rwose burya ndagira ngo ubuze uti urakagira iki? Inka n'Imana n'amafaranga. Urakoze cyane. Ni nka aho wabwiye mo kandi kavuga ngo uragahorana n'uyu muryango. Namwe cyane. Sibyo? Namwe wanyu rwose. Reka rero mu by'ukuri wenda wanyemerera kugira ngo wenda hagire umuntu kwakirira urwo rukano kugira ngo abishyikirize umuhimbi ariko mvugire n'ubundi butuma data yantumye urakoze mu by'ukuri nakubwiye ngo ko ntacyo wansaba ngo ntikwime keretse ntagifite rwose ko kandi nanagisaba n'imana ikakimba urakoze cyane rero ndagira ngo mu by'ukuri nk'uko n'ubundi tumaze kwishimira iyi tariki y'umunsi wa none n'isabukuru ya mukuru wacu kaberuka ariko n'ubundi data afite ibindi yantekereye munyambaza urakoze cyane rero data munyambaza arambwira ati rero munyangabe ndagira ngo unyemerere mu minsi itabayeho miremire umuhungu murumuna wanjye yaje guhamagara data ndetse amugisha inama aramubwira ati rero umubyeyi wanjye kandi umbyara ukamuburere hari igitekerezo nagize natekereje mu mutima wanjye ndagitekereza maze kugitekereza maze numva ntakihererana kandi numva ntakinyuza mu nzira zabuzanijwe ahubwo numva nagishyira ku mugaragaro kugira ngo ibyo byiza biri mu ishyaka ry'umutima wanjye natekereje kugira ngo mbigusangize nk'umubyeyi wanjye urakoze cyane imana ikumvishe amaze uyu murumuna wanjye witwa Arufa maze ahamagara data aramubwira ati rero umubyeyi wanjye mu by'ukuri naragiye ngeze mu rugo rw'abamonyo hari umukunzi wanjye twabanye ku ishuri turigana yemwe twajya muri vokansi cyangwa se tugiye mu mafungo twatahana kuko inzira ije iwacu yageraga iwabo akambwira ati rero musaza wanjye kandi mubyara wanjye kandi muvandimwe wanjye kandi inshuti yanjye nyura hano ubanze uca akanyota amaze umukobwa mwiza akakira murumuna we akakira musaza we cyangwa se mubyara we avuye ku ishuri
akamazimanira akamahamata akamubwira ati icara banze uruhuke ushire impumu maze mu kanya gatoya ubone utsimbura urugendo ugende maze murumuna wanjye abireje aravuga ati ntabwo byaba urukundo rwo ku mashuri gusa ntirwabantu byara gusa ahubwo nifuza kuzagira mu kinyaho tuzubakana urugo abitekereje atyo arangije umukobwa aramubwira ati mu by'ukuri ngo bituma namubwiriza kurira icyifuzo cyawe nanjye ndagikwemereye arangije murumuna wanjye arazahamagara data munyambanza aramubwira ati mu by'ukuri nakunze umukobwa wa Senyana Edward maze kumukunda numva twazubakana urugo none ntabwo wanyemerera ukazajya mu rugo rw'abamanya ukajya kumusabira uriya mugeni arangije arampamagara maze ko mpamagara nuko ati munyangabe rero niwe mukuru wa Alpha ngwino tujye inama arutabije igitekerezo igitekerezo muza kukigezaho ndacyakira maze gucyakira numva nta kihererana k'umuhungu wanjye mukuru reka nawe nguhamagare nawe wumve iri ku mutima w'uyu mwana ndavuga nti rero mubyeyi wacu uyu mwana ari gutetana umuco ahari kugana n'iwacu kuko haranikwa nyirasenge ari kujya kwa mubyara we nta mpamvu n'imwe rero birangije data yarambwira ati rero munyangabe reka nze gushakira abagabo n'abagore gushakira abasore n'inkumi maze gushakira amatekero maze ugende ubwire mu rugo mu by'ukuri rw'umusaza Senyana uje kunsabira uyu mugeni ndetse nk'ay'amatekero ng'abasaza iyi tariki rero data mu by'ukuri munyemanza arayiguteguza n'umubyeyi wawe Senyana rero tukaba twaje mu rugo rwanyu rw'abamanyo twaje gusaba umugeni akaba ari uruzinduko rwacu rw'umunsi wa none tukaba twaje kubasaba umugeni akaba ariyo magambo data yantumye ahasigaye murakoze Imana ibahumugisha kuko se yagutumye koko agize neza ni ukuri iyo mitwaro rwose yagutumye ndikumva yako rwose yari kukuvuna rero uko biri kose munyangabe karame nawe mu rugo rwa Senyana afite abakobwa benshi cyane benshi afite abakobwa benshi ndagira ngo rero umbwire uwo mwana wawe uwo bakundanye uwo ari we nambwire n'amazina umukobwa mu rugo rwa data waje gusaba niba data ataramutanze ndamukwemerewe ariko niba yaramutanze ngo ndakumubwira ngo twaramumwereye rero umbwire amazina ye ubwo nimbona tutaramutanze ubwo ndamuguha urakoze cyane ndagira ngo urakoze cyane Imana ikumpire umugisha mubwire umusaza amashyi ku magambo meza ati umwana uyakunze uwo ari we Senyana yarabyaye yabyaye n'umunakobwa ntiyabyaye n'umukobwa umwe nk'ikinege ndetse sinamucura gusa ahubwo hari imfura akaba n'uweta akaba n'ucura ataba bose rero mu by'ukuri wenda uwo yaba yarakundanye nawe yaba ari indi ndagira ngo mu by'ukuri koko bashiki bawe ndabazi ni benshi bamwe barashatse abandi ntibari bashaka bamwe barangije amashuri abandi baracyariho ariko uwo murumuna wanjye yakundanye nawe ni nyarukundo Chantal murakwirahira ese mwabamere amashyi menshi cyane murakoze turashatse ishuri turi mu munsi mukuru yavuze rwoko ni ukuri rero nyirarukundo ntabwo twari tudataramumwera murakoze cyane amashyi nyamwe mbo ntabwo nyirarukundo ni uwo muryango yego njye ku giti cyanjye ndamuguhaye urakoze amashyi murakoze cyane umugani ngo amaboko ari kuguhe uriya munamwira murakoze cyane rwose ubukangu rero ntabwo nakubwiye ku giti cyanjye ni uwo muryango yego hano hari nyirasenge niyo gatunga cyane reka numve nawe hariya ngo utagira nyirasenge arisenga arisenga kubasuhuza mu izina rya Yesu amena amena ntarukundo n'umukobwa wanjye nyirasenge utari uwo hirya yego
yarangije ambwira ko yakundanye n'umusore ariko turabyuzuzanya nanjye naramutanze muri make Mukozo muda usa na makozo uri amubyeyi ntago ari ukureka ngo ajye kwicara bise wabaye umuhobera ntago yo uri amukecuru rwose umubyeyi mwiza gera hafi umubyeyi uko uri mu mukozo nziza yazishije amashimwe cyane ari ku bintu bisha urakoze cyane umubyeyi urakoze cyane yarabakunda ni mushiki wanjye yego Eva mimi mbele mimi umugeni ariko sinzi kuba mutanze yego njewe rero kugiti cyanje muri bara abagabo bose harimo umugabo rwose wa uherutse kunyuraho atwaye imodoka rwose hari muri snow arabatara gutera ubwondo rw'umweru hari muri snow rwose mbeho yanyishe ndamutegaye kwa kundi dutega imodoka ngira ngo cyagihagarara abantu umunyenga wa mugeza ari imbere umutegera ibiganza aranga mutegera imbere aranga Pedro uri wa musore uri wa uri wa mugabo hirya umuntu ninde wagenze zino kuri ntabwo beshi ndetse nawe yarabimbiye kuri uwo munsi yego ariko muzi icyorezo cyabaye muri iki gihe muri kinyejana cyacu uriya muntu yaravuye kwa muganga atwaye imodoka avuye gufata ibipimo baramubwira bati urwaye corona ubwibyo genda uje mu rugo uparike imodoka uje mu nzu ubaho ngaho iminsi 14 uriya munsi mwahuye yaramaze guhabwa biriya bipimo aravuga ati ninsha ku itegeko ry'abaganga nkanduza n'uriya mubyara wanjye usaza wa nyirarukundo sindaba nkoze irindi shano niyo mpamvu be muvandimwe sukuma murabizi ariko ntabwo nari nzi ko yari afite ikibazo cya korona ahubwo shimira imana ko cyarangiye yavaye agavuye mu kato ahubwo yaguhira yindi ubu karibu agapfukamunwa yari yambaye ko Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Ejo kajya gutembera cyangwa se ejo tukajya mu gikuyu kujya gutegura aya mashashi ahubwo aya mashashi yarateguwe ni kimenyimenyi kuko data atari umugeni wa mbere n'uwa kabiri yaraje gusaba mu rugo rw'abaseyi dusanzwe dusabirana ayo mashashi cumi ni ukuvuga ngo unyemerere umpereze rugango na veterineri yamaze kugera mu nka zanyu kugira ngo ibi nguri ibe impamo maze baguhe raporo bandebera abasore beza maze ayo mashashi ugende bayarebe yamaze kwinjira mu mazanya mu gikuri cyanyu murakoze mu mpera amashi nyawo murakoze murakoze mu nyangabe murakoze muze gapira wadutumye dutumana n'abashumba ariko mu by'ukuri tugeze mu rwuri kuko umwana w'ivugaga nk'uko yadusezeranije ntabwo yabeshye muri uriya mpamo ahasigaye ibisigaye ni ibyanyu natwe nk'abashumba n'abaveterineri twasanze ari amahoro ubundi ikiganiro nibikomeze murakoze urakoze cyane urakoze cyane imana ishimwe cyane imana ihabwe umugisha munyangabe we ariko ihuguru kigasi irazibyuha ziragira migeri sinatinya imvura amayerika na ziragira mwatware zirisha zidakumirwa rubasha abanzi imirambo gisanza zari mu mwongi mugagira ubwiriza zinyumuye ku muke amayerika nuko zirabyagira zirarabya igihe mbonye zimaze kuremya nasuye agapira w'inshuti yanjye
mugese narayo naragarutse nazira mico kimaze kuniha nasanze zari igihugu amaherika zari urongo z'igihugu amaherika dindwara mu matsondo kamumbigo dukagomete bwongo zacu sinzi imigero bikora kandambara ukanga ntabara kwatsora sinindi gutiteneshwe cije abadukunda sinindi shuri ryanje no gutara Shima de uma sensação só tenho a sua gota, zaje nivo, sa casa, bruti, mudei misa, correa com gol. Uau, onde era você que fez o time? Um sorri wa até guri mukoba wa data, aí matziko, antes de afite, kani ziko tacho na gusa o kini me, aí matziko reiro, chamo grambo da muse, o mana. Anje ndamukumbuye urakoze cyane mbega pira gusaba kwawe kurakwiye kandi uzasaba zahabwa turi n'umunyangabe n'abizi n'undi uri umugabo wubatse ntabwo waje ibyo kwisabira ahubwo urasabira murumuna wawe ariko murumuna wawe nk'umuryango wasenye na turamukeneye kugira ngo tumurebe kuko ni ukuri raka afite abasore benshi rero n'aba basore bose uko bangana na data yabyaye siko bose bakunze nyirarukundo ngo baba bose baza kumusaba ahubwo reka ndizeye Alpha reka dutange uwo mwanya kugira ngo atambuke imbere aze aramutse umuryango wasenyana ugaragiwe na gapira rero ahari mu byicaro bye ni umusore w'ibigango ufite ubuhanga buyagirana mu by'ukuri natambuke imbere ibyo nsabye ndabigukorera kugira ngo aramutse umuryango urakoze urakoze cyane nuko ayiwe uriya musore rero usobetse munyemerere maze turebe ko namwe wicare babyeyi maze duhamagare Alpha ariko nabwe abahanga munyemerere mubare bica mubahore mukomeje cokuri ayiwe aho ndababona cyane Kanjo ye gerinjo mungi
oya mama we uwaruka kumeka ndagukunda nimpamo ko nagukunze kera oya mama we tukiri bama Akira nyirarukundo, akira impano.
Mama,
bafata ifoto rwose meze kuriya nta kibazo niko bigenda abadive tugira indirimbo baruka amarira n'ibyishimo bihura ngo bigasa no gutaka ikamba mubaho kubegere shangazi we yari urukundo nagiye ariko nubwo agiye shangazi uzibuke kujya wongera kumwegera maze umuhe inama za kibyeyi dore ba nyirasenge nibo bajyanama b'ibihe byose shangazi mumumera amashyira none amashyi menshi cyane yego yego nuko nukuri baraberewe kameramani maze nawe utwemerere ngaho igira imbere maze bayimushyikirize kugira ngo bigende neza maze uhoberane nyirarukundo ati mama nguyu umusore nahisemo nakoze n'impano atutwemerere kugira ngo ayigushyikirize ati nguyu umusore ubaye umukwe wanyu tegwereye umunsi mumumenye ati nguyu maze mukimara guhoberana arufa wakiriye iyo mpano ishyikirize mama tamu nshuti yanjye mama tamu akira mubyeyi warakoze kuba umubyeyi mwiza yego bakimara kumufotora duhamagare mama nakumi mama nakumi niba hari yagirana imbere yego mubyeyi nakubonye imana iguhumugisha bakumera amashyi menshi cyane ko iratunganye cyane ni yawe ni ukuri aha muranyemerera akira rufa akira rwimushyikirize mama igera hagati mubegere mama begere afata ifoto nziza maze tukima bagifata ifoto duhamagare nzobe niba hari atari hano hafi turahamagara undi turahamagara ubanza baramutse muhoberane turi shandari nyirarukundo waragiye akira rufa maze umushyikirize iyo mpano yawe babyeyi nimunyemerere twese uriya muryango uko nyirarukundo tubaha amashyi menshi cyane bakujyaniye umugeni byarangiye ubu twabaye ibihango banabaye umwana buriya abasaza bageze muri iyi myaka baruhukira ku bakazana ndabeshya yageze ku mukazana yumva anezerewe maze akamucuhiriza utuzi akamuha agafanta maze akamubwira ati mwana wanjye ngwino umbyarire abuzukuru urusheho kunezerwa maze njye nkina nabo maze ufite impano nyirarukundo yateguriye umubyeyi cyangwa ubukwe maze ayigeze hano imbere guriya turuka imbere yabo nyirarukundo akiriye ingofero maze uyihe arufa kirazira ko umukazana akora mu ruhanga rwa sebukwe cyaraziraga kuva kera si ibya none wenda uzarukoramo ariko guhumugisha uzawusigarane ariko uyu munsi arufa papa mwambika ingofero nziza cyane menya ingofero maze n'ingofero y'urukaribera umuntu w'inzobe mwamumera amashyi menshi cyane ariko mwabaye usanzwe araberewe cyane nk'uko agira ibara ati muhungu wanjye umuhore ibirori byiza cyane mu myaka yagiye izabukuru nzaniye umukazana ukazana namuramutse neza cyane akira umuramutse maze nyirarukundo fata iyo nkoni iyo nkoni ifate uyizamure mu kirere hejuru cyane izamure mu kirere nyirarukundo yantumye uyu nkoni mwese muyirebe ngo niyo warufa ari kuzakubitisha kuko turi abana ariko kuko nanjye ni umunyabwenge nayimwibye nyizaniye data bukwe maze yicumbaho maze igihe twagiranye akabazo ajya atambuka aza atubwira inama mumumbere amashyi menshi cyane aho amashyi menshi cyane maze nyirarukundo rimushyikirize iyo nkoni irimo ibanga ryinshi cyane rimushyikirize umusaza akira mubyeyi muhoberane cyane muze hobere inkumi muze wajya hobere inkumi dore ni yarufa rwose ntabwo ari iya rubanda mubambere amashyi menshi cyane ariko amashyime cyane maze ajya hagati ufata ifoto nziza cyane papa njye jya hagati bafata ifoto nziza arufa mwiyegereza ajya hagati kugira ngo mumufate agafoto keza cyane arufa umwe iburyo undi bumoso mufata ifoto nziza cyane namuze nta kibazo rwose aho
ufate foto nziza cyane munyemerere mama arufana bigirana imbere kugira ngo ducunze uburyo mwete mama nyaruka nyaruka gwino mama mubyeyi wanjye wabyaye umusore mwiza dore none akuzanye umukazana maze gera hano imbere muze muze we nagenda bagiye kwicarira yego muze wanjye usa no gutungana barakoze kubyara umusore kuretse ibirori bidejeje mama nawe ariko mana umwana w'umuntu arakuru ntakubaza umukazana ariko mana yanjye mwamumera amashyi ati arufawe ati nari mbizi ko uzazanira umukazana sinabyumvaga ntabwo byari ibihuha nabyumvaga mu gituza ati umubyeyi burya arerekwa maze munyemerere mama ya hagati ufite impano ya mama rihe yego nshuti yanjye igera imbere ngwino maze nyirarukundo iyi mpano uyifate uyishyikirize mama maze kugira ngo baba ifate ifoto nziza cyane iyo mpano nawe ayakire mama umukazana yaje nazanye n'impano imana imuhumurije nguwo yitwa nyirarukundo azazana urukundo mu muryango ni ukuri kandi uyu muryango ntukabure urukundo rusugire rusagambe kugira ngo ruzaganze iteka muri uyu muryango bakimara gufata ifoto turaba turi guhamagara arabisohoje nta bundi buhanuzi arabirangije tayari nguwo ni umukazana yahageze nyirarukundo nyirarukundo uburyo bamwishimiye basanzwe bamuze mu muryango buriya arufani yari yarabivuze nari ufite impano ya shangazi yarukunze mbere nyaruka nyaruka maze wegere imbere utwemerere iyo mpano maze nyirarukundo yakire nyirarukundo yakire ayishyikirize shangazi maze shangazi akira impano y'umukazana yaje aje wese azanye n'impano kuko mwabyaye umusore mukamurera mukamuha inama nziza hano kugira ngo bigaragare neza baretse uteguye mama ramutse aba bana mama wacu aba ari umuntu ukomeye murajya mwisanzura kurusha nyina ibyo ugenda ukamwegera bati ko mama ajya mubitira ibingibi koko ni bibi sinzabyirinde yabyemeza ati ni bibi kuko ati muri aba mama ntabwo yamuhohoteye mama aya amashyi menshi cyane amashyi menshi cyane nuko nuko arufa we ntukabure mama wacu uzamuhora n'iteka maze ufite impano ye ajya rukihuse nindi ufite impano ya mama wacu mama Chantal nyaruka nyirarukundo nawe yamuteguriye impano nziza cyane umubyeyi warakoze cyane mugenda ufata ifoto muratwemerera duhamagare uyu mubyeyi mukasine mama Willy mukasine mama Willy niba uri hano hafi nawe yegere hano imbere yego mama biba ni wowe ni wowe ntabwo twakwibeshaho kuri mukasine ngo tukwibeshaho kuri mama Willy byombi birahuza dore umubyeyi mwiza mumubwira amashyi menshi cyane amashyi menshi cyane ariko maze ayiwe ariko amazina ya kera ari meza mukasine mukasera mukajirija ariko ni ukuri aya mazina ye yewe dusigaye turagirira mu nzuri zo mu isoko amatama avahe abana b'ibikabuga basubije gutya bava ku igare abi ntabwo ava mu isoko abantu amatama uyambere amashyi dore mu burashishi bakunda cyane amatama hamwe maze mama wacu mukasine mama Willy ufite impano ye nini buri kujya gute nitwe ntibagire ngo wahageze kera impano ushobora kuba ari n'impano ikarishye aho maze uyimushyikirize ariko karajimishije mwakire mwakire aho yesi maze rukundo we rimwe kabiri gatatu ninde watanze kubwira undi ko amukunda harya ninde turamena amabanga hano ntacyo dusiga inyuma katurebe abagabo turi intwari rukundo ati ni njyewe nk'umumera amashyi menshi cyane arufa arufa mumumera amashyi menshi cyane maze ehuda musugongeze nya hamwe kuri icyo gisamu ni amabanji yacu maze arufa utwemerere uze kutubwira ko rukundo yabanjuye neza aya mabanji araryoshye maze arufa wamwongeye ko nta kibazo bagira akanyota bagira akanyota kandi ako kantu kagwa neza umuhogo maze utwemerere maze nyirarukundo ati nanjye ariko arambwira nanjye mbitekerezaho nsanga bikwiye ndamwemerera nyirarukundo nawe nta cyaha wakoze nawe ni ukuri musomye akantu nawe asomye kuri ayo mabanju maze ntimukabure amabanju rero ntimukabure ubukinanyana ntimukabure impinja zikina mu mbuga zanyu maze musomeho mugasome kabaryohere maze rero mu gihe bari kwakira bariya bose mubyeyi amasaha ageze aha ngaha urabona
ena masaha gitaramo n'ikishye bize ko abibonye mu rugo mu byo kuri rwose ntabwo rero ibyiza byo mu rugo twapanga haruko bishiza ngo bizahora kuzageza iteka ryose amen cyabiriyo mpamvu rero mu byifuzo gusaba nuko none ejo nejo bundi amen ashidikanya ubundi datuzongera twicarane kugira ngo n'ubundi nze gutebutsa ubuherezo umunsi w'igihe indaro ya murumuna wanjye izakingurirwa iyo nama nzayije na data si ibyo gusaba ahubwo ibyo inama ni yanjye na data wanyemereye rero wanyemerera mu by'ukuri twagize ibyiza byinshi twasangiye ibiganiro twasangiye amasengesho twasangiye amata umutekano wose ushoboka wose ntacyo twaburiye mu rugo rwa Senyana n'agapira twababwira rero unyemerere n'ubundi muvandimwe kandi icyo nzi cyo nuko ntagusaba unyime unyemerere rero kugira ngo nsubire inyuma nsezere ndetse n'umuryango muri rusange maze ahasigaye njye kubwira data munyamanza ibyiza naboneye ahangaha kandi ko n'ubutumwa yantuma ko namushohoreje kuko yabuntumye ko ntamwongereye kandi ko ndigeze kumugabanyiriza ahubwo ibyo bintu nibyo nakoze nkabangira rero unyemerere muvandimwe usezereho n'umuryango mugari maze ahasigaye dutahe tujye muhira tujye kubwira data urugendo twagenze nibyo twaboneye ahangaha murakoze murakoze imana imuhumisha mu by'ukuri ntacyo wansaba ngo ukikwime kandi koko iso yagutumye koko mu rugo rwa Senyana kuza gusaba umugeni mu waseye yagutumye akwizeye reka mu by'ukuri ntabwo asaba gusezera ndetse ariko kuko nari nkumva rwose byaba ngombwa tukibanira wenda tugakaka kundi Mose yavuze ngo twibere hamwe yego nuko kurani kigukunze ntigukumbuye mu rugo rwa data ariko tanzo bikunze niko bigomba kuba amatage agomba kubaho tugatandukana ariko ku mutima turi kumwe urakoze cyane rero kansabe abakobwa bazi kuvuruga amata noneho baguha amata ubwire so bagutumye munyambanza imana imuha umugisha azagira abana atuma n'umuryango mwazanye ni ukuri muryango ndabashimiye cyane murakoze cyane muvuyeyo twese nizere ko mufite amaderese hanyuma nyuma y'urusengero turaza kugaruka ahangaha dukomeze ubukwe bwacu reka rero munyemerere fotografi yambwira ko byatunganye okay niba byatunganye mubakinguruke abageni bamanukire aho ngaho maze batubanzirize basohoka mu gihe basohoka natwe turaza kuba mugere ubyina byatakora ibyina ngo mugere uva mwita kunyemere urikoreshe neza mufate neza aho ngaho n'ubundi niko bigenda ku mugabo maze DJ mugihe batambuka buhoro buhoro turebera akaririmbo keza cyane gatunganye maze batambuka tugatambukira mu ntambwe nziza twerekeza mu modoka zacu twerekeza hano kuri gahunda y'urusengero twagiye bageni bacu twagiye ubukwe bwiza atugarukire ku rusengero
Thank you.
Imana usenge Data twese udukunda cyane ugiraneza uri mu ijuru mubyeyi wacu turagushimye cyane tugutereye impundu nyinshi kubw'imbabazi zawe zitarondoreka zabanye natwe mu minsi yo kubaho kwacu Data mwiza ukaba twemere kugera kuri iyi tariki y'uyu munsi duhume ku mwuka bazima n'ubuntu bwawe habwe icyubahiro Mubyeyi mwiza reka tugushimire iyi gahunda nziza washyizeho Data mwiza kuri iyi tariki y'uyu munsi y'uko kwezi kwa gatatu ku mwaka wa 2022 kuri iyi tariki ya 27 Data mwiza ukaba warateguye iki gikorwa cy'ubukwe cy'abana bawe none mubyeyi mwiza tukaduteraniye ahangaha kubw'ibi birori by'abana bacu ndagusabye Data kugira ngo ubwo twese wadutarurukanyije mu mpande zitari zimwe mu masiteti atandukanye ari nta kindi kituzanye twese tuje kwizihiza ibi birori ndagusabye mwami kugira ngo twese uyu munsi uturindire umutekano kandi Data mwiza urugo rw'abana bawe barushinze uyu munsi ndagusabye Data kugira ngo uzabane nabo kandi uzabubakire
abari wowe bazagisha inama kugira ngo mwami ibarushya n'ibananira byose abari wowe bazabyikoreza ku iherezo ry'ibintu ugaruka bidatinze twese tuzishimira kugusanganira amahoro yawe rero abane natwe kandi pastor data mwiza ugiye kubumbura ibyanditswe ndagusabye mwami kugira ngo ubwagiye kubafatanisha ibiganza ubanze umweze kugira ngo ibyo avuga abe ari wo umuvugiramo kandi twese ibyo ushaka n'ibyo ukunda data mwiza tuzi yuko tugukenyeho byinshi ariko mwami wacu ibyo ubona bidukwiriye byaduhesha ubugingo twese tukaguhesha icyubahiro ubiduhere ubundi mu izina rya Yesu Alphonse and Chantal. Before we start, talking to them, I invite you to please pray with me. Let's pray. Father, we thank you for this moment, Lord. As we come before you with this couple, mbere yuko tuza imbere yawe n'aba bantu bagiye kurushinga Lord if you choose them to be together mana niba wahisemo ko baba hamwe be with them all the way until you come Lord uzabane nabo kugeza igihe uzazira bless the church
uhumugisha itorero ryawe. Bless their family. Kandi uhumugisha imiryango bakomokamo. Bless their home where they're going to live. Kandi uhumugisha umuryango bagiye kuzaturamo. May your Holy Spirit be with you all the way. Uzabane nabo. Jesus name I pray. Mu izina rya Yesu. Amen. Amen. My brothers and sisters, it is bashikibane namwe bene data. Nibyigiciro cyinshi. For me to come and celebrate this wedding. Ko naza nanje haryoherwa n'ubukwe. To perform this ceremony. Kugira ngo mbasezeranye. It is always good to be a part of a wedding, right? Buri gihe bihora ari byiza kuba mu bukwe, sibyo se? You love to see people getting married. Mwishimira kubona abantu bari gukora ubukwe. But they are love to be here. Ariko nabo babishimye kugenza ute kuba hangaha. This is the beginning. Iringire ni itangiriro. Hopefully it's not the end. Ariko nda bizera yuko atari yo ryo herezo. Someone said one day, umuntu umwe yaravuze umunsi umwe, when you settle in marriage, igihe uri gutegura ibintu by'ubukwe, it's like you sign your life over to someone. Uba uri gufata ubuzima bwawe ukabushinga uti. You say, I don't need my life anymore. Ntabwo nkeneye ubuzima bwanjye ikindi gihe. I just give it to you. Ahubwo ubuzima bwanjye ndabuguhaye. Now you do whatever you want with it. Uzabukoresha icyo ushaka. There was a young gentleman one day. Hari umusore ukiri mutoya. Who decided to have couple girlfriend. Wifuje yuko yakwishakira abafiance babiri. And he said, I don't know who to choose among them to get married with. Ariko muri abo bafiance babiri yanganyaga ngo ntabwo nzibona hitamo ngo tubane. Yari umukomereye. Finally, he said to each one of them, he gave them an egg. He said, this is my life. Arangije afata amagi abiri ayahereza umwe ngo atubone ubuzima bwanjye. None of them know that he said that to each one of them. Ariko nta n'umwe wari uzi yuko yabibwiye buri umwe. Mbese buri umwe yari azi ko ari ibanga rye. And he said to the first one, my life is in that egg. If it's broke, I'm done. Arangije afata ryagi arihereza umwe, arifata n'irindi arihereza aramubwira ngo iri ngi ni ubuzima bwanjye, igihe rizameneka nzaba mpfuye. And each one of them thought that was his life and the egg. Kandi buri umwe yari azi yuko iryo gi ari ubuzima bw'uwo musore. One day he decided to find out who loved him really. None umunsi umwe agerageza ngo amenye umukunda kuruta abandi kuruta undi. He went out to the first one. Ajya ku wa mbere. He beat her to death. Arangije aramukubita kugeza aho yapfa. The first one said, hey, you know your life is in my hand, right? Arangije wa mugore bakubisa aramubwira ngo ariko urabizi yuko ubuzima bwawe buri mu biganza byanjye. I'm not a murderer. Ntabwo ndi umwicanyi. I cannot kill nobody. Ntabwo nakwica umuntu n'umwe. So therefore he is your eggs. Arangije ambwira ngo noneho ntabwo njya kukwica ahungira igi ryawe. Because I can't see myself killing you. Ahubwo ntabwo njya kugira ngo mbone njyewe ndi kukwica. Ntabwo njya kumenya igi ryawe. But what you did to me, you deserve to die. Ariko ibyo nkoreye wari wakagombye kuba upfuye. But I didn't make nobody, I can't kill nobody. Ariko ntabwo nakwica umuntu kuko nta n'uwo naremye. He took the eggs. Afata igi rye aragenda. The next day, kundi munsi ukurikiyeho, same thing to the second one. Arangije ibyo yakoreye uwa mbere abikorera n'uwa kabiri. The second one say, you know your life is in my hand, right? Ariko uwa kabiri aramubwiye ngo urabizi ko ubuzima bwawe buri mu biganza byanjye. He took the eggs. Arangije afata igi arikubita hasi. He broke it. Arangije igi ararimena. He say, I kill you. Arangije arambwira ngo ndakwishe. Seramwishe. He went to the third one. What? He went to the third one. How many he do have? He come a girlfriend. Okay. Ajya kuwa gatatu. Pastor,
So he beat the other one. Na waramukubita kugezige yashaka no gupfa. The third one take the eggs and do the same thing. No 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 wagatu nawe afata ryaji ari kubita hasa rimena. He went to the fourth one. Aja kuwakane. Beat her up to death. Na waramukubita kugeza we yapfa. And the fourth one did the very same thing the other two did. Nawe arangije akora ibyo abandi babiri banyuma nawe ararimena. He said, your life is in my hands. Since you beat me up like that, I'm going to quit. Karako ngubise kugeza aho cha gupfa nangije gicyabire kandi mene. Finally, the next day, no ku mutsi wakurikiyeho, he went back to the first one. Aja kuri ho ndi wa mbere. Who gave them the eggs? Wandi wafashe ije kare muhereza. He said, honey, ambira ngo hani mukundwa ubuki bwanje. What I did to you, I'm so sorry for what I did. Mbabarire kubyo nagukoreye. But now to admit to you, ariko kimutsagira ngo kubwire yuko I had couple girlfriends. Nari mfite cyangwa mfite abandi bakunzi. I love them all. Nabonye bakunda. But I didn't know who to choose among them. Ariko ntabwo nari nzi uwo guhitamo kugira ngo ndebe uwo twakora ubukwe. So therefore, this is what I did. Ariko ibintu byo nakoze. I beat you up to see if he was going to kill me. Nangije arambwira ngo naragukubise kugira ngo menye yuko nkunda gukora ufite iryanjye. So he said that did the same thing to the other three. Kandi abandi batatu nabo nabakoze ibyo nagukoreye. They broke the egg. Ariko igihe bararimenye. I find out you the only one who loved me. Nahise menya unkunda n'umwe. So I come to marry with you. Niyo mpamvu njya kugira ngo umbere umugore. I think I'm not saying Alphonse has a couple of girls. Nah, but I think why you call Alphonse? I'm not saying Alphonse. But I'm just saying. I don't want to kufuga. He could be married anyone else. Yeah, I'm going to kufuga. He said, "Mo undi wali wewe si." But he chose you. I'm going to say, "Mo we Chantal." By Chantal? Skop tayo yun sa. By Chantal? Pastor, what to madira? Yes. So let me say this to you. Mreke mbabgiri kingeki. Marriage, there's three ways people can turn it around. Hari ibintu bitatu abantu bagerageza kwizengurukaho. You can decide to make an engagement. Wagerageza bwo engagement no gutera ifi ndetse gutapfukamye n'ukuri. Wagerageza guhereza umukobwa impeta. You can decide to make an experiment. Nanone wagerageza kumuhereza isezerano. Or you can decide to make a commitment. Cyangwa ukamuhereza nanone byose n'isezerano. What is an engagement? It's an engagement, Nick. An engagement is a formal agreement to get married. N'igihe usezeranyije umuntu ukamubwira ngo nzakugira umugore. Also, it's an arrangement. Cyangwa no kugerageza gutegura something or go somewhere. Nugerageza gutegura kuzajya ahantu cyangwa gukora ikintu ariko kugitegura mbere ko kigera. It's like an appointment. Ni byaba nka rendezvous. A meeting. Cyangwa byaba ari inama. An arrangement. Byaba nanone ikintu gutegura. They also call it a commitment. Ibyo byose ni isezerano. It's like when you date somebody. Ni igihe ugiye kurambagiza umuntu. Or you have an assignment. Na ukamuhereza ikimukoro. Or you rendezvous. Na none ukagerageza ngo ninde. What is an experiment? None se. Na none aya magambo yose ari kuvuga na amasinonimi ni ibintu biri kugenda bisobanura kimwe. An experiment is a scientific procedure undertaken to make a discovery. No, ibi ngibi byo ni igihe abantu baba scientifique cyangwa abantu biga iby'ubunyabuzima iby'isi bagerageza bagira ngo bagire icyo bakora barebe ko ari cyo bavumbura. It could be a test of hypothesis. Ni igihe wenda wagerageza guhereza umuntu ikizamini. Or demonstration. Cyangwa ni ukugerageza no kugaragaza. Kugira ngo ugaragaze ibihamya n'ibimenyetso. Like perform a scientific procedure. Ni igihe nanone waba uri gukora ikintu cy'ubushakashatsi by'abantu bazi iby'ubutabire. Especially in a laboratory. Igihe bagiye kubikora muri labo. To determine something. Kugira ngo barebe ko babona ikintu runaka.
that is spirit. Je give you nibyo bitambira ngo nibuvumbuze. So what is the commitment? No, it's a commitment ni cyangwa gutanga isezerano. Commitment is the state of quality of being dedicated to a cause. Ni gihe ugerageza gufata ikintu mbese ni nk'ahantu state ni nko kugira ngo n'ahantu kugira ngo ufate ikintu cy'agaciro ugishyire ahantu cyagira ingaruka mbi cyangwa nziza. Now listen to this. Ariko mu mbeki na kintu. It is an obligation that restricted freedom. Ni kintu nanone gikomeye umuntu wese akeneye ubwisanzure cyangwa ubwigenge. What does that mean? Bisobanuye kuvuga iki? Meaning you're not free no more. Ariko mwebwe ntabwo mane gushaka ntabwo ubukigenga. You can go anytime, anywhere you want. Ntabwo wajya ahantu igihe ushatse aho ushaka igihe icyo ari cyo cyose. When I would communicate to your wife. Ahubwo ugomba kubanza wabwira umugabo cyangwa umugore wawe aho ugiye. One have to say yes or no. Umwe narimo avuga yego cyangwa oya, siko bimeze mwabagabo mu mwashatse. When you're single, yagiye uri single, you do whatever you please. Ukora ibyo ushaka. But when you're married, yagiye umaze gushakana n'undi, you have no freedom. Ntabwo ufite uburenganzira bwo gukora icyo ushaka. Kwari bibi. In Genesis chapter 1:26, this is what the Bible says. Genesis chapter 1:26-28. Then God said, now let's make humans who will be like us. They will rule over all the fish in the sea, in the birds, in the air. They will rule over all the large animals and all the little things that crawl on the earth. So God created humans in his own image. He created them irabarema to be like himself. Kugira ngo babe nk'Imana. He created them irabarema male and female. Ndetse umugabo n'umugore. God blessed them Imana ibahumugisha and said to them, irababwira ngo, have many children. Mubyare mwororoke. Fill the earth. Muzurisi. And take control of it. Kandisi muzayi. Rule over the fish and the sea. Isi muzayirinde, muzayicunge, muzayitegeke. And the bird and the air. Rule over every living thing. Ikintu cyose gifite ubuzima kiri ku isi ndakibahaye ngo muzagicunge. So when God gihe Imana make men, yaremye umugabo cyangwa umugore, make them male and female, yaremye umugabo n'umugore. But before he make women or female, he put Adam in a situation where he feel like, why am I alone? Imana ntagayisirema Eva yabanje kurema Adam bazari bazango kuri kidege nyine. That same Friday, iyo uwo wanyuma kwa nyuma sabato, before God make Eve, mbere yuko Imana irema Eva, he said, Adam, ge Adamu, Adamu, I'm going to make all the animals come pass in front of you and you give them a name. Arangije Imana amubwira ngo ngiye gutegeka inyamaswa zose ibintu byo ku isi bijye biza bica imbere yawe ubyita amazina. And God did so. Imana irabikora. When every little bird passed, akanyoni gatoya, inyoni nini, akanyamaswa kanini na gatoya byose bica imbere ya Adamu. Every animal pass. And Adam said, wait a minute.
Sit down somewhere and God listen and wait and see what Adam going to say. Nuko imana na ira tegereza ngo bicho Adam ari buvuge. And God look at Adam who said, Adamu ubaba yutishimye. Adam, what happened? Mani baza Adamu habayiki? Lord, can you tell? Mana wambwira. All the animals are pair. Is in your mask when you need to be. And I'm alone. Where can you change it? Why? Quality. That's it. Ah, no. So you feel like you're alone, right? Urukumba, uruwe nyene. Okay, so what do you want me to do? No, no, shabu morichi. Lord, you know what to do. Imana usukumba gukora. Okay, Adam, okay, my mom will set that up for you. Mama nami vuga trajana. And finally he make that call. Alfonso ambagara mama shanta. And mom and dad say yes. Mama na paravu mwe yego. Alfonso. Alfonso la serembura. This is how we met here today. Ni mambo turanga. Bisiko byagenze. Cuz mom and dad say yes. Uko pana mama vuze mwe yego tubakunda rero bangwa mwe. My brothers and sisters, bashiki banyana no bene data muri hangaha. This is what the Lord says. Iri nanone ndije jambo cy'Imana. Not good for men to be alone. Na gari byiza yuko arufonsa bo wenyine. Nabandi bari hangaha batari bashaka bari yise. Guys, listen, don't get me wrong. You can try to be alone all the time anytime you want. Ntunyumve nabi wahitamo kubigiye cyose ushaka kuba wenyine. But one day, ariko umunsi umwe, you're going to feel like umunsi umwe ndarambiwe. I just cannot look at him in my eye. I just gotta say something. Na ngomba kugira icyo mvuga, ngomba kugira icyo nkora. And that's what Alphonse did. Ibintu bya Alphonse yakoze. Harashize iminsi rero. But ariko. Oh. How did that happen? Apostle Paul says this is Paulo, no, yeah, was in Ephesians chapter 5, verse 25. This is what the Bible says. Submit to one another out of reverence for Christ. Wives, Mugore. Submit yourself to your own husband as you do to the Lord. Mugore ugandukire umugabo wawe nkuko ugandukira Kristo. Verse 23 said, No, mwakomye na gatatu ravuga ngo, for the husband, kuko umugabo, is the head of the wife and umutwe w'umugabo, the head of the church. Nkuko na Yesu ari umutwe w'itorero. His body, umubiri we, of which he is the savior. Kuko ari umwami we cyangwa ari umucunguzi we. Verse 24 says, makumyabiri na kane haravuga ngo, as the church submit to Christ, nkuko itorero ryihaye Yesu, so also wives, nanone mugore, should submit to their husband, nawe ihereze umugabo wawe, in everything, mu bintu byose. And Amot, she says, sometimes, Chantal? Bissar, what was it okay? Chantal, in Amot, the Bible says? Bissar, living God. And one thing? Nature, the is it in two things? Nibibidi. Is it in three? Nibitatu. Is it in ten? Bissar, the chumi. The Bible says, in? Everything. It doesn't matter what your husband says, it's yes, sir.
submit to him and... I'm not making that up. The Bible says submit to your husband and everything. A lot of time, wives try to be husband in the house. I tell you what. There's two things God said. Never be changed. Women is there to make babies. Push them out to the world. Men cannot have that. No. So if you try to change the rules, let your husband make the baby. If you can change the rules, stay on your lane. See, it is already settled in the Bible. Husband is the head of the household. Wife must listen to the husband, nothing to nothing, three, nothing to nothing, thousand, and everything. First Corinthians 7 verse 39. This is what the Bible says. A woman should stay with her husband as long as he lives. But if the husband died, the woman is free to marry any man she wants. But he must belong to her. Same thing. Same thing for the man. The man should stay married to his wife until the wife dies. Listen, divorce is not a sin. Did you hear what I said? Divorce is not a sin. The sin is when you cannot stay with the wife you married, but you try to get somebody else. If you decide not to live with your wife or with your husband, you stay like that until you decide to come back. But don't think about divorce and remarriage. This is one thing I do in my counseling with a young couple. I always ask him that question. Is any of you married before? If any of them say yes to me, I'm done. I'm not to that wedding. Why? The word of God condemn married and remarried. I cannot encourage. So I don't remarry. Listen to this. Never marry the one you can live with. Marry the one you cannot live without.
hakaruka rakomeye. Let me put again. Aravuze ngo ntuzashakane n'umuntu mwabana cyangwa mukomeze mubane naho ubeho. Ahubwo uzashakane n'umuntu yaba adahari naho utabwa udahari. Napfa naho kumvura pfuye. This is what Paul says. You give me the point, a good marriage is one which allows for change and growth in the individuals. Urushako rwiza n'irwandiro rukwemerera guhinduka no gukura mu myitwarire no mu migirire. And the way they express their love. Noneho muri ibyo bintu by'ubwihariwe wawe ugakura mu burenganzira bwawe ugaragaza urukundo ukundo ndi. Sisters, you are married with each other. Kandi muzatangira mutegereza yuko mwese mukundana. Not nobody else. Atari undi muntu wari wese. So no matter what coming between you, tutitembezaza hagati yanyu. Stay faithful to each other. Muzakomeze mwizerane. May the Lord bless you. Imani bamugisha. I, Alphonse. Gewe, Alphonse. Gewe, Alphonse. Take you, Chantal. Pass away the eyes. Vuga cyane. Vuga mu warakaye cyangwa wishimye. Gewe, Alphonse. Look at her and the end. Yewe Alphonse. Take you, Chantal. Ndagufashewe Chantare. Ndagufashewe Chantare. To be my wife. Kugira ngo umugore wanje. Kugira ngo umugore wanje. My partner in life. Kugira ngo ube umwunganizi mu buzima bwanje. Kugira ngo ube umwunganizi mu buzima bwanje. And my only true love. Kandi ni wowe wenyine nkunda. Kandi ni wowe wenyine nkunda. I will cherish our friendship. Nzagerageza kubungabunga ubushuti bwacu. Nzagerageza kubungabunga ubushuti bwacu. And love you today. Nzagukunda guhera uyu munsi. Nzagukunda guhera uyu munsi. Tomorrow. Ejo. Ejo. And forever. Kandi igihe cyose. Kandi igihe cyose. I will trust you and honor you. Nzakubaha kandi nkubahishe. Nzakubaha kandi nkubahishe. I will laugh with you and cry with you. Nzasekana nawe kandi ndirane nawe. Nzasekana nawe kandi ndirane nawe. Through the best and the worst. Mu byiza no mu bibi. Mu byiza no mu bibi. Through the difficult and the easy. Mu bikomeye n'ibyoroheje. Mu bikomeye n'ibyoroheje. Whatever may come. Ibyo byose bizaza. Ibyo byose bizaza. I will always be there. Nzagerageza kuba muri ruhande rwawe. Nzagerageza kuba ndi ruhande rwawe. As I have given you my hand to hold. Kuba nguhaye ibiganza byanjye ngo bikomeze. Kuba nguhaye ibiganza byanjye ngo bikomeze. So I give you my life to keep. Nguhaye ubuzima bwanjye ngo burinde. Nguhaye ubuzima bwanjye ngo burinde. Until death do us part. Kugeza igihe urupfu ruzadutandukanye. Kugeza igihe urupfu ruzadutandukanye. So help me God. Mana uzamfashe. Mana uzamfashe. Sister Chantal, don't you repeat after me? Wowe ngerageza uvuge cyane. Look at your husband inside. Reba Alphonse. I, Chantal. Jewe Chantare. Take you, Alphonse. Ndagufashe Alphonse. To be my husband, my partner in life, and my one true love. I will cherish our friendship. And love you today. Tomorrow, ejo, and forever. Kandi nzagukundira byose. I will trust you and honor you. Nzakwizera kandi ngwicyubahiro. Nzakwizera kandi
I will laugh with you and cry with you. Nzasekana nawe kandi ndirane nawe. To the best and the worst. Ubyiza no mu bibi. To the difficult and the easy. Ubikomeye n'ibyoroheje. Whatever may come, ibizaza, I will always be there. Nzahora ndi ruhande rwawe. As I have given you my hand to hold, so I give you my life to keep. Until death do us part. So help me God. Mbere yuko dusenga ndagira ngo mbaze Alphonse mbese hari impano wabateguriye umukunzi wawe. Yes. Ako mavuga mashira. Shaka kuri imana ngiye kumu. Amashi menshi cyane Chantale ese wowe hari impano wabazaniye Alphonse ubatiye Sabe, ababyeyi babo begere hano imbere dupfukame tubazengurutse maze dusabe. Our Father in heaven, Data wa twese uri mu ijuru, we thank you this moment for this young couple who got together here today. Turagushimiye muri aka kanya kubw'aba basore n'umukobwa bakiri batoya bagezanga uyu munsi. Because you put them together, Lord, kuko bashyize hamwe Imana. We ask you to please let them live together until you come. We know your Holy Spirit is going to assign to keep their love together. But we know the enemy is going to assign a bad angel to divide them. Ako trabizi yuko na satani ariko ndagateuke kandi kugira ngo nawe azabatange. But we don't worry about them, but we worry about you. Ariko ntabwo twitaye kuri satani ngo dufite mibyeje. That you make sure you keep your Holy Spirit. Kugira ngo uzakore kushoboye kose umwuka wawe uzabahameho. Bless them here today. Ubahumugisha muri aka kanya. Continue to be with them, Lord. Uzakomeza ubane nabo mwami. Bless the house where they're going. Kandi umugisha inzu bagiye kujyamo. May they have children according to you. Kugira ngo nyagasabye uzabaye umuhungu na konka. May the kids that they have born on this world. Kandi nyagasabye ibibazo byose bazabona nabyo muri iyi si. Be prophets and kings. Kandi nyagasabye bazabe abazatanga. Be pastors. Kandi nanone mubyeyi mwiza. And any other servant that you choose them to be. Kandi uzabaye kugira ngo bazabe abakozi bawe. Keep them, Lord. Uzakomeza ubarinde.
May your love stay with them. Kandi urukundo rwawe rukomeze rubane nabo. May their love stay to each other. Kandi urukundo rwawe ruzakomeze rubere. Bless their parent, Lord. Kandi umugisha ababyeyi babo. And continue to build them until you. Kandi uzakomeze rubane n'ababyeyi babo kugeza igihe uzaza. When the enemy come to but strike to do divide them. Kugeza igihe ubwo Satani azagerageza nyagasani kubatandukanya. Since you already know what the enemy is taking, help them to always give my best Psalm 23. Kandi uzabe kumenya ibyo mu gitabo cya Zaburi 22. The Lord is my shepherd. Uwiteka ni we mungeri wanjye. Whom shall I fear? Mbese ninde natinya? If they lean on you, nibakomeza kukwizera, you cannot fear anything. Ntabwo bakagombye gutinya, because they have you as their kuko bagufite umushumba wabo. Lord, continue to bless the church. Kandi nanone ukomeze uha umugisha itorero ryawe. And watch over their family. Kandi uzakomeze urebe n'imiryango yabo. Continue to be with them all the ways. Kandi ukomeze ubane nabo nanone igihe cyacyo cyose. And this is my prayer in Jesus' name. Iri ryo sengesho ryanjye mu izina rya Yesu. Ntabwo tubizi niba se wa Chantal atatubereye abandi. Kugira ngo tumenye yuko batabaye barabandi, reka tugusabe aka gatambara kari mu maso ugakureho, maze turebe koko ko ufite Chantal. Sibyo Arufo, arakuru guseka. Nusanga atari we urakare, nusanga ari we useke cyane. Ntashaka kwirukanka rwose. I present to you Alphonse's wife. Arumugabo wa Chantal. Soza maze murakomeza muhagarare abageni bacu ni wowe rusohoke mbere mureke dusenge uhoraho umwami uri imana uratangaje uhabwa icyubahiro nukuri imiryango iri muri uru rusengero ntabwo bose ari abo muri uyu mujyi baje mu ndege abandi baje mu modoka ariko wabarinze bagera aha amahoro uhabwa icyubahiro
ntabwo ububuka kuba bubaye ari uko ibintu byose byari byiza ahubwo akomeje kubakomeza wakomeje kubarinda umwanzi Satani aratsinzwe azahora atsindwa ni ukuri nkuragije uyu mugabo n'uyu mugore bakiri batoya mubyeyi mwiza nanjye no kubakuragiza nkeneye kuragirwa ndetse n'abari aha ngaha twaje tuje kubashagara twese dukeneye uburinzi bwawe tutagufite twapfa tutagufite twaba inyamaswa tutagufite twatandukana ndakwinginze mubyeyi mwiza ngo ukomeze ingo zacu ukomeze ingo z'ababyeyi babo ukomeze ingo z'abagabo n'abagore bari muri uru rusengero ubu bakire mubyeyi mwiza ndakwinginze ngo ubwo bageze mu zabukuru ababyeyi babo uzabarinde gushwana kugira ngo bazabere urugero rwiza mubyeyi mwiza aba bagenzi bacu n'ukururushako ni byiza ndakwinginze ngo ingo zacu ziri gusenyuka wongere zubake ndakwinginze mubyeyi mwiza ngo barinde gutinya ahubwo bari kukwishyiraho ubwo bazatera intambwe bagusanga Yesu niko bazarushaho imitima yabo kwegerana ndabakoresheje guhera uyu munsi uzabarinde inzara n'inyota uzabarinde kwicwa n'inzara uzabarinde nyagasani kurengwa bakibagirwa aho baturutse mubyeyi mwiza nanone ujye ubahugura batumbiriye kugaruka kwawe uzabahe hungu na kobwa uzabahereze nyagasani amata ndetse n'ubuki mu rugo rwabo uzaba urugo rugendwa abazanywe no gusenya ndetse n'amazimwe bazatsindwe mu izina rya Yesu ikiruta byose utangire ubategure utangire ubigishe kuzarira urubyaro rwabo bazabe nka Nowa ubwo uzagaruka bazinjirane n'imiryango yabo mu bwami bwo mu ijuru kuragije gahunda zigiye gukurikiraho tugiye gusohoka abandi bajya mu mafoto abandi bajya kuri sale gahunda zose ziyoborwe nawe kandi ikiruta byose urugo rwabo ruzabe nyagasani urugendwa uzabarinde kugira ngo uyu munsi abari uwanyuma baje mu rusengero uzahore ubayobora inzira igana ku rusengero niho bazakirizwa kandi niho bazagirira ibyishimo ngaho bibuka ushaka natwe twashatse tukiri bato ukomeze utwubakire byambaje mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu amen
Thank you.
Mujye mu gicaro cyawe, mujye aho ngaho.
Ndagukunda ni mama, nagu
useguye inkokora zombi oya mama we maze
on the beats. Gukundana nawe bisa no kuba nijuru. Nubwo ryaba ritoya riratumye urange nawe. Imbuto zineza ziramera ahuri buri gihe niho nibanda. Nibyishimo kukugira jumorera nibyo bizatuma ruramba. Every day is a benediction. Ubwiza bwawe muri yongera uhora uri mushya mu maso yanjye. Get to be foolish.
baza hano imbere. Yes, please. Abakwambare bagere hano imbere, please. Ushaka twenjoye ino ndirimbo. Murakoze kugira ngo utume abantu kagira amata kugira amata mu gihe cyane muhame
akabura matane mvura cyane wendas cyane ariko akuye impundo n'ibyivugo nakabura mata imana ngo kumushyizeho kuye amen akira mama tukwakira umwanya no wanyu mubyeyi wanjye ugira hano imbere katoshye murakoze cyane nange uyu munsi nishimanye n'abavandimwe umunsi uboneka rimwe mu buzima umunsi w'ibyishimo bitazongera kuboneka ngo wongere kwambara gutyo mugabo azahura na kose ariko yo kandi ntabwo uzahura uyambaye unezerwe ongere uyumve ko unezerewe yongere aseke nange ndabimusabye aseke cyane yivuye inyuma twakire umusaza wanjye gira imbere nawe mama ubanje mugira imbere aho ngaho Yo,
Ku buryo batagushakira muraza rero babize ngo
bakifengere bakugenye nk'ishashi cyindura bizi nawe gushora ko yarageze mu zindi ari bakugenye ngo kuri icyo rero ze bihe umuhamya ngo kugira ngo umuryango w'umusangi w'abahima bakomeze bakifurize byiza bahagira Imana bumera amashimishi cyane imfura cyane abantu bose bari hano Amen. Hallelujah. Bakore cyane wifurije neza cyane ndagushimye nokuri ariko mbana we abuze ikintu kingobyi ukabureka by'umubyeyi ntibakabure guheka cyane yego munyemerere twakire n'ababyeyi maze nabo batwemerere batubwire akari ku mutima wabo bagerane imbere n'ibyo byiza bagerane imbere Nawe mane mugisha mubyeyi urakoze cyane Natwe turi banye na wabo turi umuryango mugari uko tubona hano twese turi banye na wabo tumuzanye imbuto azabyare inkungu urakonga azororoke mu muryango wacu dukunda kubyara cyane abana benshi cyane nawe nuko azabyare nk'abo twabyaye azagira imbuto z'uburyo bwose mu rugo azakira abashyitsi azagire ibiryo byinshi mu mubiri we haleluya amen imana irabe umugisha haleluya urakoze cyane abwirwa benshi akumva bene yo dukunda kubyara abana benshi murabe mubyumva murabe mubyumva nyamuna nimuzatatire icyo gihango yego babyeyi namwe karate bifotoze maze tubakire namwe kugira ngo cyangwa se muze mubanze muvuge ijambo tura oya muze mugerane imbere tubafashe muze mugerane imbere tubafashe maze cyane ibinezero by'abana bana byaturenze yego aba bana bakoze gutwereka ibintu rwose kwishima none ku buryo bwo kwishima Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At the bottom of the sun, you never sit here. Okay. Come here, Kurishimbuto. You must shag out of the Mugisham of Zagara with a coga. Gaho, the Magia name of a different. Wino igerane imbere y'umuntu maze ugira icyo tubwira uvire yo rimwe maze turakire mu gihe inyuma yawe jya mbere ugira icyo tubwira murakoze yego ntabwo ari ubwo gusanga ntibyanezeza ariko ntabwo ukunda kurangira n'imvugire uyu ni wana byanga nta kintu bitwaye cyane hari mesaje mbonye bitewe n'abantu bafite ikiri gukora ko banezerewe cyane ero ubwo ari mu kintu namwe mariza ariko nani mfite mukuru wanjye nasa ko ari mukuru wa nize kuko ari mfite mukuru wanjye kapasi anyoreje mesaje hafi ati rero mwene mama murumuna wanjye ngirira umuryango ntabwo wenda mpagaze muri uwo mwanya muri we gukora ko wa muguhari kandi mwena murumuna wa mugabo muri umuryango wanjye muri umuryango
ati ubambira ati abo bananje muvwe guko nanje ba data banyubakiye ati nanje ndabubakiye batereshiga ati bahaye inyana Kandi watekereje neza
imana izakubakire kandi izababere umujyanama muri byose ibibazo bizaba byose Yesu azababera ibisubizo kandi ariwe muzagisha inama bizajya rero ngo nakobwa ubwo banye rwubatswe uyu munsi wa none rero tuteyeho umuganda ngo uzagendwe n'abato n'abakuze kandi uruhimbi rwanyu ruzahoramo amata natwe dufite inyana icutse turayibahaye ndetse n'ikimenyimenyi yamaze kugera mu rwuri rw'inka zanyu imana ibahumishe urakoze haleluya haleluya mana igomba umugisha ufite ngo ndabwira mugenda we muhoberane dore twahereye kare murebana gusa ntabwo mwabonye akanya ko gukoranaho maze ngo mwishime aho munyanga ugira umuhomere igihe bari mu mukazana yaje ukamurebesha ijisho ugira umuhomere murumbera amashimeshi cyane amashimeshi cyane ntukabura amata amata guhame nuko uri imfura cyane kubakira abavandimwe n'umugisha uhoraho ni ukuri ni bandi biteguye ngo baze dukomeze gahunda se muri he yemwe oh karibu umubyeyi wanjye karibu cyane
uyu munsi mwiza ushimishije njyewe n'umuryango wanjye tubahaye inka yaraye itashe mu zindi kandi izabakamirwe muzabyare ikabirwa abana banyu murakoze murakagira Imana ntimukabura amabanjo ntimukabura impinja zikinagira mu mabuga yanyu kandi ni ukuri icyo kirambi kizahoremo igitaramo icyo ni ukuri iyo nama y'inka ikaburi iwanyu kandi kugabana no kugabana Imana igukomeje mu rugo rwawe kandi mukomeze mujye mbere haleluya mutwemerere tunyarukire kuri ruhande niba biteguye nabo banyaruke begere hano imbere maze nabo bubakire aba bana ariko hagati aho uyu muryango mubamera amashimeje cyane amashimeje cyane amashimeje cyane oh yes nanjye reka nimuke tuze hano ngwino tuguma aha kuko dutere no tuje iwacu reka ngusabe ujye mbere tubimburire maze ubimburire abandi uvuge gahunda yawe jya mbere turakwakira muryango mugari nshuti z'umuryango mwese reka tubishime kandi tubifurize n'umugisha w'imana mu buryo bugaragara kandi bufatika uyu mushiki wanjye Chantal agiye mu rugo rw'abahima kandi twamutanze bose babireba reka rero tumwifurize urugo ruhire kandi azabyare nk'umunakobwa kandi urugo rwabo ruzagire umugisha w'imana kubw'ibyo rero kubw'ibyishimo badukoreye njyewe muhire inosa mbahaye inka y'imbyeyi ibakamirwe mu gitondo munywa amata kandi urugo rwanyu rugira umunezero mwese mugira ibihe byiza murakoze haleluya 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 halalalala mbega ijambo rigororotse ritomoye neza rwose risusutse ni ukuri reka mubwire ukabura amata ukabura icyo kwihera mushiki yawe na muramu wawe ayayaya muzabe inshuti nizeye ndagusaba wongere uhoberane n'uwo musore wongere muhoberane burya ngo iyo ubaye inshuti na muramu wawe umugore wawe arishima maze ukajya ahora yumva uri inshuti y'umuryango we bikamunezeza ntukabure amata inshuti yanjye amata muhame Imana imuhe jya mbere mubyeyi wanjye jya mbere maze nawe utubwire agakuri ku mutima Imana ni nziza ibihe byose ibihe byose Imana ni nziza urakoze cyane mpagaze aha ngaha rero ku batanzi nitwa Kaberuka Mboneza nkaba mpagaze aha ngaha ku bw'ibyishimo n'umunezero ndetse nkaba mpagaze hano ndi mu ijwi rya mukuru wanjye Senyana kubw'umunezero n'ibyishimo ndetse ntabasha kuvuga Senyana aha ngaha mwene data ndetse n'abandi bose babivuze ntiyabashije kuboneka aha ngaha ariko nkanjye Kaberuka murumu nawe nabashije kugaragara hano rero mu by'ukuri ibyishimo afite ni iby'umwana we Nyirarukundo wamuhesheje agaciro mu bana be yabyaye akaba yamuhesheje agaciro ko kumwereka ibirori uyu munsi rero ku bw'ibyo akaba yambwiye ati murumuna wanjye Kaberuka ugende umbwirire umuryango w'abahima ko mbakunda kandi n'ikimenyimenyi mwabibonye biragaragara cyane rwose rero akaba yampaye ubutumwa bw'ishashi nziza rwose y'ingiriri imeze neza rero ndetse ntaranayigaragaza nanjye ubwanjye nkaba mfite indi mpano ndetse y'ijambo ry'imana bibiliya yera haleluya kugira ngo igitondo n'ikigoroba bajye bapfukama
babanze basome somo bongereho baninde basenge basigariye ndetse twese nk'umuryango tukaba tubifurije urugo ruhire kandi bazabyare baheke ndetse Imana aba ariyo izabubakira aba ariyo bajya bagisha inama ijoro n'igitondo mwese mwese rero mbifurije ibihe byiza Imana ibahe umugisha murakoze cyane haleluya urugo ruhire haleluya Imana iguhe umugisha mbega impano mbega impano mbega impano impano ya bibiliya impano ikomeye ijambo ry'Imana ujya mbere mubyeyi nawe kugira icyo tubwira mwakire neza mwakire mwakire neza mwakire neza iyo mpano ya kibyeyi impano ivuye ku babyeyi impano ikomeye cyane iherekejwe n'impanuro nyinshi papa agora neza bafata ifoto bisa cyane yes najya hagati nibyo byiza mubyeyi wacu twakire na mama aragira icyo tubwira nawe tubaye akanya mubyeyi nawe jya mbere murakoze cyane ndishimye cyane kandi nanezerewe ibyinshi nagomba kuvuga ariko byinshi mwabivuze ntanubwo umwana nawe ahubwo ibyo iby'umwana akorera nyina ni byinshi cyane kuko mvuze ngo umwana wanjye ni mwiza mba ndi kubeshya kuko yaba mubi yaba n'ikigoryi rero ikintu mbikurira umwana wanjye nakugeneye bibiliya n'ijambo ry'imana ujye ubyuka mu gitondo uyisome izakubakire iyi niyo nyambere nta wundi muntu uzagucira urubanza nta wundi muntu uzagukiza keretse bibiliya aho umurage ni umurage ijambo ry'imana haleluya barakoze neza rukundo mu mpera amasomo cyane impano yitwa bibiliya ni impano ikomeye maze rero haleluya haleluya ngari mufate ifoto ngari mufate ifoto yoshe iriya bibiliya nidukure yirasashe tutazaguma mbere ku uyu munsi dukure yirasashe batagenda bakayibika nirasashe iriho iyo sashe tukeneye ko irasashe ivaho maze bakazasoma ubutumwa burimo hari harimo inka harimo amafarashi yewe tata we harimo uburyo warwanya intare yewe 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 hariya ni hatari hariya ni hatari yewe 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 oya wiyibike yiheze niyo nshinga wagiye umuhe inka n'umwemya bibiliya nshuti yanjye tujye gusoza benshi baraturebera n'isomo rimwe risome turarisorezaho jya mbere papa wagiye ingomba mirongo ine kwine bavandimwe ndabishimiye cyane nk'umuryango yego abana nyine bashatse kugira ngo bashobore kwitanga abandi bose nk'ababyeyi bababyaye natwe twese nk'ababyeyi baba twishimiye kugira ngo abana banze kuba indara ariko abana iyo bashaka kubaka burya rero umugisha ukomeye ndetse navuga yuko nta maraso yanjye amaraso umukobwa wanjye n'umwishywa wanjye nahaye inka ukurikiwe mu kuba ko ari ishashi haleluya inkange nkunda kwirahira imana iguhe umugisha tunayumbuye kandi nayizanye mu rundi rwuri atemu yakire neza biyimenyereze ubwatsi bwayo jya hagati rero muri aho maze na mama yica avuga amaze ngo bafotora mama nawe jya mbere ni ukuri imana iguhe umugisha mubyeyi yewe we hajya mbere yaba babonye ko bagomba korora nimucindire nyirari umumuhaye nk'umucindire cyane naho bamirirwa muvuga ngo babaruma amarora bamarora ibyo bintu biveho bicike jya mbere mama yego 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 y
Ijo juru ito utangia
Hallelujah, I'm going to go to the church.
bakoreye turabishimiye cyane kandi tunejejwe n'iryo jambo watubwiye utwakire muza nawe ugiye kutubwira mpagarare neza kuko yego aho yego cyane umuneke n'urubuto rwiza uzabimire nanjye ndyeho cyane rwose hari hari n'imineke myiza cyane myiza cyane yarahishirije ijya mbere inshuti yanjye na tukwakire mushiki wacu turakwiyegereje umwanya ni uwawe nanjye nitwa umumoza ngize ni umusaza wanjye kandi akaba n'inshuti yanjye mu rugo rwa data rero n'undi muntu washoboye kuboneka nanjye mpagezamo mpagarariyemo kugira ngo data papa yantumye ngo ndizeye uyu mwana we aragukunda kandi urabizi sinjye kubivuga papa rero inkuru nziza bantumye ngo baguhaye inka ariko bari kure cyane Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bakubuye umuryango pe bagutumye muvuga ijambo muzacyure n'inka ariko intwari ndamushimye n'ukuri Imana igomugisha kandi uzaho uhagarariye umuryango neza n'ukuri Imana ikwishimire cyane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Twakire Gataye mfura cyane nawe nshuti yacu magara kandi twemerere nawe tumwakanye maze atuganirire umwanya ni uwanyu Gataye nshuti yacu bimeze neza cyane abakozi turanezerewe uyu munsi kuko nagiye maze iminsi ntarwaye n'abasore yakozemo maze ntakira wa mushiki wacu wari wahangaye Ujye ukije ryari ryari ntabwo byashoboka ni ukwihangana birababaje cyane ntibyagezewe ni ukuri uyu mukobwa ni umukobwa wanjye ndizeye nawe ni umuhungu wanjye utanezerwa rero nta mutima wo kunezerwa abafite abagira ngo ubundi ikintu cya mbere gishimisha mu buzima ni ubukwe ni ubukwe ni ukuvuka umuhango wera haleluya kubw'ibyo rero nk'umuryango wanjye muri rusange ufatanyije na mushiki wa dize twishimye kandi twerekeye ku mutima na waranize ntabwo byajya burimo mu by'ukuri reka dusenge imana kugira ngo urugendo batangiye ni urugendo rugoye ni ishuri ridashira imana izabubakire kandi ku byo dufite tuzabashaka imyenda y'ishashi namwe ni mubyara nayo izaba iri kubyara ikamirwa abana muzabyara haleluya haleluya mumena amashyi menshi cyane ariko mwongeremo ayiwe mwana ni we mwana ni we mukayeze ko turi mu kinyakadiho nimukomeza kunanirwa biragenda bite ntabwo dusoza ubu bukwe tudataramiye abageni bacu ngo tubabyinire dushyushye igitaramo ndababwiza ukuri hano haraca uwambaye Gataye nshuti y'Imana mukabura amatamata guhame ni ukuri kubakira abavandimwe ni umugisha ukomeye kandi ntukabure izuzuye urwuri ni ukuri Imana isubiza urwuri ninde wundi niba nta wundi dusoza iyi gahunda maze turebe ko ndabona abakobwa hariya bigeye imbere ni muze turabakiriye ahari mushobora no kuba ari mwe mugiye kudusoza iyi gahunda ndabishimiye cyane ni muze namwe mugira icyo mutubwira muzano hafi nta kibazo aho nta akira cyane turabakiriye umwanya ni uwanjye twiriweho turashima imana natwe ikaturinda ikaba yarabwiye ikagasoza n'amazi n'andi mwana dusobanuye turanezereza tujyana hafi ariko kubwo ibyishimo byinshi umusaza wacu batanze inka tukatumara ibyatsi umwana uzaba umukisha kandi tumwifuriza ubwiza haleluya haleluya
mane go mugisha mwishya mutagabanyije nuko nuko kiti yanjye nuko nuko nizeye nizi wawe kugusura gasanga rwose muri salon nta byanse birimo ntabwo tuzakizanya ibi byanse biri gutanga byose uzabwira aho byagiye bimwe uzajyane mu rwuri ibindi bigume mu rugo yemere inshuti yanjye uraho neza nshuti yego Aha,
maze rero muranyemerera niyo nshima agifashe ya Bibiliya ayibumbure aturebere imisomo akunda ari dusomere impano ikomeye yitwa Bibiliya niyo nshima atarasoma hari igitekerezo umwana ngo yagiye ku ishuri ababyeyi be bamuha Bibiliya ngo azayisome bizatuma arushaho kugira ubwenge maze arangije bamushyiramo amafaranga bayashyira muri Matayo maze wa mwana ageze ku ishuri ababyeyi be akajya ahora abatesha umutwe ati ndashonje munyoreza amafaranga bati umwana wasomye ya Bibiliya ati narayisomye maze nyina akamaza ati wa mwana wasomye ari muri Matayo ati narasomye kumbi yaramubeshyaga muri Matayo harimo amafaranga maze umwana yanga gusoma maze atashye yarashonje nyina ati wa mwana we umwana utumva arasonza ati muri iyi Bibiliya muri Matayo harimo amafaranga none urayagaruriye ubu niwe yashakaga wanze kunyumvira wa mwana ntuzongera gusuzugura ababyeyi niwe nshi urasoma he aho uri busome haraba harimo amafaranga twagiye duhitire imisomo rimwe maze urisome urihitemo maze urisome kugira ngo tujyane neza dusomere Yohana 17 umurongo wa gatatu Yohana yidushakire Yohana wari wonye ujye usoma oke twagiye Yohana 17 umurongo wa gatatu aravuga ngo yego ubu ni bwo bugingo buhoraho ubu ni bwo bugingo buhoraho ni wowe Mana y'ukuri yonyine kuba kumenya ko ari wowe Mana y'ukuri yonyine bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo haleluya mwamera amashimwe cyane amashimwe ongera usubiremo abantu baryumve uvuge cyane Yohana 17 ubu ni bwo bugingo buhoraho haleluya ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri yonyine yonyine bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo haleluya kaza kugutira n'uki mwumera amashimwe cyane iyi Bibiliya turabasomye turabasabye muzayisome irimo ubutunzi bwinshi nibwo butunzi buhoraho hanyuma turi gusoza impano impano ya nyuma dusorejeho ugemerere DJ ni muri kunyumva tuzamure ya ndirimbo wa mukobwa turimbiyeho gake tuyisorezeho indirimbo nziza cyane maze nituyisorezaho uturebere izindi ndirimbo nk'eshatu zitangiye igitaramo maze tubyine utumara kubyina tutahe haere gahunda turebere turebere neza cyane rwose maze urebe biratungana abantu bazi kuririmba bazi bafashe dize niba ndi ariko niba ndi baririmba muri korali hano niba ndi ntabwo ntabwo uyizi wewe ntudufashe wowe wane wowe wanayiririmbye ne twaririmbye nakubwiye ngo yibike ubukwe n'umuhango wera right ni ko yitwa cyangwa ubukwe n'umuhango wera wino ntabwo ari yo ngo tubwiye yitwa gute urugo ni ijuru nitwa yigeze ya zisabwa kuba Oh, we need peace.
Nyabona n'ubundi nzahura iwawe ntabwo bagomba gushyitse mu rugo rwa
kuba munyambanza umone ahantu ho gusaba umpaye no kuri ndamushimye cyane Imana ikamugisha urakoze urakoze cyane bapira amashyi menshi urakoze mu by'ukuri I'm going to go to the hospital. Ntacyo wataburanye nk'uko ntacyo natwe twakuburanye ati none icyifuzo n'umugambi nuko data wantumye nubwo bamunyambanza yatunyizeye atariko yambereje abasore n'inkumi ababyeyi n'abasaza atariko harimo n'abashumba ariko noneho n'igikomeye cyane nubwo no muri abo babyeyi n'abana bagiye basigara mu rugo kubera ko bakeneye kuba twabona ba nyina ntabwo bagojera bafite umuvandimwe ndagira ngo nasara bikumbuye kandi yishimiye kumenya urugendo wagenze gusa gushidikanya twataramye twaganiriye twanezerewe mwaduhekuye twanyuzwe mu mitwaro igera muri itatu senyine yagutumye nk'umubyeyi wakwizeye guhaye abagabo n'abagore basore n'inkumi ndetse kandira ijambo atayo n'imitwaro ibiri umutwaro wa gatatu ni ijambo yagutumye n'urukundo twamubonye rwaduhekeye turishimye rero turanezerewe reka nanjye mu by'ukuri kuko usabye kajya gusohoreza ubutumwa umubyeyi reka nanjye ngure kure n'umuryango muri rusange ariko urabona ko harimo abasaza harimo n'abakecuru rero kirambi cya data kirashushe kandi abarushye baza bakajya kuruhura mu gitondo tukabaherekeza ariko abasore b'iz'amarere aba twabarekura ndetse nabo barangaje imbere kujya gutanga raporo ku mubyeyi kandi umunyabuzi yaciye umugani nk'umwanzi w'igihe n'amasaha ari byo bishoboka twagomba kwibanira tukageza mu gitondo ariko uko bidashobotse imana ibaherekeza amahoro kandi imvura igwa n'isubira imana ibahumugisha niba ngombwa ubwo bana urabona ko urukumbuzi nirumara gusanga uri kugabanuka natwe tuzakora ibishoboka byose banze kubaramutsa rero umuvandimwe aka n'agakoni kawe kandi habumbiyemo byinshi n'impamba yawe imana ibageze mu rw'amahoro murakoze imana ibahumugisha data wa twese utuye mu bitaro bigaragara mu ijoro gushimira imbabazi zawe n'uburinzi bwawe bakomeje kubona natwe mu bihe bitandukanye bisigaye inyuma yacu dushimiye ko tunaniye umutekano tubitangira iyi gahunda tukabishoje amahoro turagushimye cyane izina ryo gukomeza guhabwa icyubahiro bibaye ngombwa ko irigira itangira rigana n'igisubizo data mwiza ibirori birakomeje dukomeze kugira umutekano kandi bashiki bacu na bene data bagiye kuva muri kano karere berekeza mu birere baturutsemo dukomeze kubagenda imbere n'inyuma natwe abasiga dusigarane natwe ni guca mu gitondo tukumva ko buri wese ageze iwe mu icumbi ry'amahoro tuzabishimira izina ryawe ibyo kubona niba ushaka ibyo bitubaho ibyo umwanza twifuriza bitsindwe kugeza n'iteka ryose mu izina rya Yesu.